ndagira ngo bashimire ko mwitabiriye iki kiganiro. Ikiganiro rero kigiye kwibanda kuri raporo yagaragara uyu munsi. Raporo yerekeranye n'uruhare rw'u Bufaransa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Iyi raporo rero ikigaragaza cyane ni uko Leta y'u Bufaransa icyo gihe yagize bigaragaza ko hari uruhare yagize kuba yaratumye Jenoside yakorewe Abatutsi ishobora kuba, kandi byaragaragaye ko iyo Jenoside ishobora kuba. Ariko ni na raporo nk'iyi ngiyi twakiriye uyu munsi yakoreshwa na Guverinoma y'u Rwanda, yashingiye no ku buhamya bwagiye butangwa n'abantu batandukanye na nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatanze ubuhamya, biri bikubiye muri iyo raporo. Icyo izo raporo zihuriyeho rero ni uko zombi zemeranya ko hari uruhare rugaragara rw'u Bufaransa mu mateka y'igihugu cyacu, by'umwihariko mu birebana na Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ariko bitandukanye bite? Ni ukuvuga iriya raporo ya mbere iravuga iti rwose hari uruhare rugaragara ndetse ruremereye. Iyi ni uyu munsi ikavuga iti uruhare ruragaragara kandi Ubufaransa bwatumye iriya Jenoside ishoboka, nubwo byagaragaraga buri wese ko iriya Jenoside yashoboraga kuba. Ikindi zitandukaniyeho ni uko raporo ya Duclair igarukira muri 1994, ariko raporo twakiriye uyu munsi ijyana nyuma ya 1994, igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, ikareba n'igice kirebana n'ibyakozwe na Leta y'u Bufaransa nyuma y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, cyane cyane ibikorwa byari bigamije gusibanganya ibimenyetso by'urwo ruhare. Ngo aho tuvugira aha ngaha imaze kugera kuri website, kandi hazaba n'ibindi biganiro bitandukanye bigenda bisobanura ibice bigize iyo raporo ndetse n'imyanzuro yayo. Nababwira ko twakoranye n'abantu bize ibintu by'amategeko b'inzobere mu by'amategeko b'Abanyamerika bakoranye n'Abanyarwanda, nubwo bwose rero yakozwe n'abize amategeko, ntabwo icyo yari igamije ari ugushaka ibyaha byajyanwa mu nkiko, ahubwo ni raporo yakozwe hagambiriye kureba inyandiko ziriho, kushaka ubuhamya, yerekana ibyabaye mu buryo bw'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994.